ndashaka ngizimana bona ndabubonye sibyo sibyo nukuri hangana ahubwo imana ishimwe iyo ntaza kubona ari umwopfa ukuntu najyaga mbikubwira ntabwo wajya kubyura ariko ihangana ubyumve ihangana nyine Uzwa umuhungu ufite yangi ashaka kuzana kumfata ngaje kunyika ababyeyi be aho kubya ntibwo mama ko turi rugenze ubu nidufashwe girama umura naguhamagara kubwira ko aza kugufata mubwire ko hari ikibazo wagize hanyuma nyebwo tuzatekereza icyo tuzakora kindi nikarekama ubwo urumva ibyo bintu byashoboka urumva nabana n'umuhungu kugeza ryari ataramenya hatarangirana iwabo koko ntago beho mama ahubwo njyewe nindamuka nemeye kuva hano niko kugaragaza ubumuga bwanjye mama njye nduva nifitiye n'ubwoba reka yewe wigira ikibazo icyo nzi icyo ni uko nkeneye ko tuzamwihorera we wenyine akazabyibonera akifatira umwanzuro nta kindi muraho hemwe muraho neza kambare yego na mahoro se na mahoro muraho girama yego ni karibu nkuzanira gatebe yewe ntabwo nicara ndihuta ariko rero nari maze iminsi imenye ko amwuzukuru wanjye ngo ajyeza hano nibyo wuhe Subukiniro Jacques. Mama, ni wa muhungu ugeze hano kundeba. Ni njya nkubwira. Ewe namwumvaga, usibye ko ntari nakamubona kuko yahazaga nahari. Ariko niba ufite umwuzukuru ungana kuriya wakuriyemo mu cyayenge. Ariko se ni wa muhungu wawe wapfuye. Nuwe. Ubwo rero arinje kureba ngo akora akunda kuza hano akahaza ngo buri gihe ariko rero aha kubanza akunda Diane namwe rero ugasanga aha yewe erega rwose wibiganisha kuri Diane kuko Diane ntago bangana ahubwo yakundana nayo nigira amata kuko ari wewe uri mu kigero kimwe reka ntabwo umwuzukuru wanjye yakunda ikimuga kitagenda kidateze no kubyara kereka atazamujyana mu muryango wo kwasimbikangwa urumva naho ubundi rero ibyo nibyo byari binzanye habindi ndanagiye kandi ngaho genda urakoze ngaho musigara amahoro nakubwiraga uriya muhungu umwivanemo hakiri kare mama nibyo koko ngiye kumwikura ahubwo nzabigenza gute kujya mbimubwire mama ariko umwana wanjye kamariza wenyine azagenda abibabwire mama nzamwanga ariko sinzamubwira icyatumye twanga ese kubera iki ubundi nabayeho gutyo mama kuki ntavutse nk'abandi bana
Mbrega mwana wanjye n'ubundi nari mbizi ko kubona umuhungu ukunda umukobwa ubana n'ubumuga ntabwo byoroshye. Alo Şerif. Karame şu. Bitti, sümezu. Yo. Ege hu, maşuşu ne yinde bu kumbuye çane çane birenze bir taraba. Nance no kunda bu kumbuye. Hoşu zıkkın surası Şerif. Yo. Ege bu yana yinde şakuzu zıkkı tukwara. Nakuzana mu rugo ukareba ababyeyi ya nabo bakamenya nyine ko dukundana. Ega Sheri nanjye ndagukunda cyane pe birenze mba numva ntabaho. Gusa ndagukumbuye cyane. Nzagwishira iki? Nzagwishira iki Sheri? Halo. Ja. Urashaka ko duhangana njye nawe? Mama. Njyewe nawe? Mama. Nukuri sinangana nawe mu byeyi nkunda. Nuko ko mfite uwe nangana nawe. Ugiye kwerana ko nta mikino ufitanye nawe. Eh? Hagomba nikubwira kugira ngo tuganire gutyo. Wabyumvise? Fata ibi telefone byawe. Ugiye kubibona. Ugiye kwa mukuru tugiye. Kose mama. Nu se fie. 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 Nu Nu se fie. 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 Hey, urumva ntabandi mu byago bikomeye cyane ho. Wowe komeza umbikira ibanga kanzi ko bizacamo neza. Nino urabizi ko mbizi ko ari wowe wishe nyina wa Jacques. Muziza yuko abyara wowe utabyara. Kandi uzi ukuntu wabeshye umuryango ngo urabyara kugira ngo ukunduze ne Jacques mu rugo. Uzi ukuntu bagushinje urupfu rw'umugabo wawe kuko yapfuye urupfu rudasobanutse. Ibyo byose uzi neza yuko mbizi. Ubwo ngubwo nukomeza kundakaza urabona uzabutikize mu byago. Nakubwiye ngo humura abana bazabana kandi bizagenda neza. Ndabitegereje. Ikibazo kinkomereye cyane ku buryo ntarebye neza nagira ingorane zinkomereye kandi umuti wacyo
Kuntera ubwoba mama ja bimeze bite? Urabona? Shaka afite umukobwa w'inshuti bakundana bitagira amata. Ndashaka kujya ngo nzaguhereza parele. Uje n'umufotorere, ufotore wa ufotore ibyo byose. Nurangiza ubinzanye, nzakwereka uko nzabigenza. Ibyo ndabyumva. Ariko Jacques nabimenye ko ndi kumugambanira, nazanye umwanzi we. We humura, humura. Humura nzakubikira ibanga ntaga zabimenye. Ikindi ni ikisese kashe. Nzaguhemba bishimishije. Nzabikora.